turabishimiye turanezerewe turabakunda igisigaye ngaho aho tugeze mufata hasigaye kuko none gatwebwe mufate hasigaye twebwe nimwe twari turinze ngaho mufate hasigaye kandi imana izabibashoboze murakarame mwe mu byukuri uyu munsi tubanje gushima imana yaturinze tukagera amahoro imana nishimwe intego y'uyu munsi irazwi iragaragara twaje natwe kwifatanya namwe kugira ngo dushime imana kubavandimwe bafunguwe aribo Michael Nagasaki imana nishimwe mu byukuri ndashimira abatuye aha mwarakoze kubasengera mwarakoze kubasura imana nibaheze umugisha ndashimira umuryango wacu wabafizi ahuri hose arutuye hano arutuye hirya no hino imirimo bakoze imana nibaheze umugisha ndashimira famiye yacu yashoboye kutwohereza turi abantu bane niyo ndu muvyeyi wa Michael ariko natwe dufite abadukuriye ni nabo bashoboye kutugeza aha harabari Rwanda harabari hanze imana ibagirire neza rero mu byukuri tutarambaguje cyane imirimo bari bafite mu ngo irazwi amen ishingano bari bafite ni nyinshi ariko imana ishimwe kuko twongeye kubabona ari bazima imana nishimwe amen muziki imana ari kwiye gushimwa tuyishimira kubwa igikorwa yakoreye abavandimwe babiri turi hano kuko sengiyumva yarabivuze namugaruye turi hano mwe n'umwa umuryango umuryango muto reka mbivuge wandabaramiye twaje tuvuye mu Rwanda baradutumye bitewe naho umuvandimwe yarari baratubwira ati mugende mugere ku muryango wandabaramiye baduha impano ntoya yo kumwakira muraza kwihangana nitwayizanye hano iyo mpano ni nk'abaduhaye yo kumukamera bitewe naho yaravuye akeneye kondorwa no kugira ngo asubirane ubuzima iyo nka twarayimushikirije mu rugo kuko nabivuze duhagarariye umuryango uri mu Rwanda ndetse n'ababyeyi bari hanze baratubwiye ati ndabaramiye ukomere barakwishimiye binyuriye mu ku munsi wa mbere twagiye tubikurikirana ndetse baratubwira ngo tuzashimire n'abanyakenya buryo ikirori kiryoha ari uko gisangiwe uyu munsi turi hano kubera yuko muteranye hano baratubwira ngo tuzababwire ngo mwarakoze cyane Imana ibahimigije harakabaho abanyamurenge wo muri Kenya harakabaho n'ibikorwa mwakoze bifatika mwagaragarije imiryango yose natwe rero Imana ibahimigisha iryo niryo jambo twazanye turi hano ngo uko twaje turi bane kandi tubashimira n'uburyo mwatwakira Imana ibahimigisha barakoze haleluya Imana ishimwe bana ndagushimisha umutima wanje ndavuga ibigwi by'amaboko yawe Davugi ndasaba imana sabiye zari bikomeye barabiduye mwana sabiye zari bikomeye barabiduye mwana inyuma cyo ari acuzumwijima wifura buri Yeah.
twihangire hagati ariko sukuyoberwa ndayizi yose ariko nyashatse gucunguza ubujye umwanya imana ishimwe haleluya shimi imana kubyo imana yakoze ariko yo mwari munyemereye sinza nyica gahunda ho mbere ariko muzi kuva ibugande kaza kumashimwe sinyica gahunda ndavuga umwanya mutoya shimi imana kubyo imana yakoze imana yakoze bihambaye batubwiye ngo mwijuru hari imana nyarayibonye muri iki kibazo nibindi nyarayibonye ariko muri iki kibazo yari yerekanye imana ihimbazwe shimi imana kuko imana yatubohoreye abana kurya uriya mugabo wese nyari muzi mwarimu ariko inshuti y'umwana wawe nawe zikubera umwana wawe nawe ni inshuti y'umwana wanje nawe ni umwana wanje imana ishimwe ko yakubohoye shimi imana ko yabohoye bano bagabo imana ihimbazwe mayiko ndabaramiye n'umwana wanje kandi ariko arera impfuzi imana ishimwe kuko yamubohoye umunsi bambwira ko yaboshwe nyarahantu mu kirori abantu bose baramenye kandi nza nkunda kwizihiza ibirori cyane abantu bose ako kanya baramenye ndahinduka umubiri urahinduka iyo umutima uhindutse n'umubiri uhinduka ariko nshimiye imana kuri none ko atazanywe n'ikindi kibazo ariko nkabanje kwishima imana ihimbazwe naraje mu kwezi kwa kabiri sanga mama iko hacuze umwijima sanga hari umwijima kaza mpunga umugore n'abana ariko imana ishimwe kuba umwijima washize ngo nturuka ku irembo ejo bundi nashitse ku wa gatanu sanga umuco mu nzu ariko mvuga nyaramuhobe ndava ngo nishake nta imana ishimwe papa ko yakubohoye imana ishimwe ko yabohoye na mwarimu mwari muri umwana wanje mwabaye impanga na mayiko nuko ni nyamanye sina ryawe ntarakubona kandi namwe twarabasengeye kandi amasezerano twari tuyafite nzasenga buke ariko mu kibazo cy'aba bana imana yampaye imbaraga ndasenga kandi ransubise imana ihimbazwe yema twaye umwanya munini ariko nje bavuye i Bugande kagenda amanywa nijoro nyari kwangira ngo none imodoka ntihaye yihuta nyari kwangira ngo yegima ngo yirukange shimi imana kuko imana yangiriye neza mayiko muramuzagira neza sinzi ukuntu byagenze ariko hananeza mwebwe akagirira neza mbwiraga mama wiwe aza nkora ari bikuntu bikomeye nini shuti yanje ngatanga haleluya imana ishimwe habe n'abandi twizeye ko kibabohora nukuri dufite imigambi myiza kikibohora abandi ariko nshimiye imana ko ibyo imana yakoze ni ko umuririnzi yari ivuze ngo ibyo imana ikora biza bitangaza ngo nta na wamenye uko bingana ibyo imana yadukoreye muri iki kintu biratangaje kandi birakomeye nari ngiye gusiga ahantu hamwe mumbabarire shimiye imana kuri mugenzi wiwe wavuye mu rwanda uyu muntu namuherutse none hashize nk'amezi abiri yari umuntu yari yararembye nyakumva ngo se turapfusha mayiko dusaba dupfusha na nsengiyumva nsengiyumva byari byararangiye ko ari kuza kumusura yari yaragiye ku mukiriyo kitazashira ariko nshimiye imana ko uyu munsi duhora tushimana n'abana ba manasi twese turi kumwe nyaranezerewe eme sinza nsirimba cyane ariko ko ndamangira ngo iyo muguma ngo mushire mwe nawe imana ishimwe ku byo yakoze niyo kwirirwa mvuga bukira bugaca ariko ndashashima imana ihimbazwe nubwa mbere nkuko babivuze asa n'uvuye mu rugobo igihe kiri bumbashi ayo makuru murayazi si we wenyine ari kumwe n'abandi benshi naho byari bimeze nkuko nta kiringiro cyari kikihari ariko imana irahamukura ejo bundi kandi arongera arafatwa abantu babona kandi bibaye bya bindi bya mbere ariko kubona kandi imana imuzuye ubwa kabiri tuzamuriye imana icyubahiro tumenye ko mu muryango turacyamufite aracyadufitiye byinshi yari umugabo w'umuryango mu bagabo bacu ariko kandi mu bantu bose mu itorero no mu gihugu imana ubwe ko imufiteho imigambi turashimira imana yamurinze ibyo bihe byose ikamugeza uno munsi niba turaha mu izina ry'abo bantu bose
kugira ngo duhine amagambo mumfashe tuzamurira imana icyubahiro kuko tumushimiye imana ishimwe kandi turabashimiye miryango mwese ibyo mwakoze imana yo mwijuru ibahereza umugisha komeje kubivuga turashima imana uno munsi naye natekereje ngo kubera amaranga mutima mbanze mbwire satana makuru no iyi muntu yayibwiye makuru uzo wibwira icyo wumvaga none ukagaruka uburyo ukwiriye kuvuga ariko nayo yabyumvise satani ni umugome satani ni umwanzi satani ntagira imbabazi ejo bundi narakomvuga mu ikanisa ngo rekana bikore satani ntagira umwishwa satani ntagira umukwe satani ntagira nyirarume noneho ntabwo atokora ibyo bintu kuko ibyo bintu byose twebwe nibyo dushamikiyeho kuko satani tabigira noneho igakora ibyo yumva gukora satani twarakugaye kuko ibyo ukora nta bufura ugira ubwo maze kwibwira gutyo nigumaho ngaho nayo itahane ibyo ngibyo reka dushime imana muri uno mwanya turashima imana sa magambo make na magambo menshi ariko turayakubira mu magambo atari menshi cyo tuvuga ni iki ngiki ijambo rya mbere turavuga nk'urusengero tuvuge nk'ababyeyi tuvuge nk'umuryango ariko ibyo byose ndabivuga bukeya aba bana bacu bombi n'abana bacu mwarimu niwe wavutse mbere muri urugo rwacu kandi ni mwiza n'imirimo aza akora ni myiza bukeye nanone murumu nawe aruvukamo kandi aruvukamo nawe babana hano nawe ngwaze kuza aza ari nka mukuru we wabanje noneho kibazo twagize navuze cya satani satani igira ubwenge cyane uko nimba mwaragiye gusengera cyavuze igira ubwenge ubwo umurongo nahaye niwo nkomeza igira ubwenge nimba hari abantu bagiye gusengera abantu barwaye amapepo satani izishika ikavuga ikamenya abantu kuri ubwo ngubwo igira ubwenge ariko ubwenge bwayo ni ubwenge bugiraho bugarukira noneho kandi ukaba ubwenge bw'ibinyoma ariko icyo nshimaho imana ni uko yahuye n'imana y'ubwenge igira imbaraga ndashima imana nari mvuze aba bantu bombi ku buryo abantu bavuye kuvuga n'abana bacu bombi ijambo rya kabiri n'abanyamurenge bombi ijambo rya gatatu basengera mu rusengero hamwe bombi ijambo rya kane batuye mu muhanda umwe bombi none kuko satani ubwenge bwayo ayo makuru yose irayazi
igira ngo none hari icyo izakora ndashima imana kuko satani yatsinzwe ubwo turarangije turashima abantu bose abatuganirije iyo wagize ibibazo abantu baza bagutinya bagatinya no kukubaza makuru ukagira ngo bakwanze naho batinye kuba ngo abakristo babiri umwe akaba mwarimu undi undi akaba umukristo ijambo rya kabiri abo bombi umwe akaba chairman undi akaba umujyanama irindi jambo bombi bakaba abo mu muryango umwe byatumaga abantu badutinya ntibatubaza amakuru ariko icyo nshima imana uno munsi wa none ndashima imana kuko amakuru yavuzwe akavugwa mu mezi icyenda kuko amakuru ya mukuru we nayo yinjiyemo aja muri ayo mezi ariko ndashima imana kuko umunsi umwe mu gitondo ayo makuru yabaye zero ayo makuru yabaye zero arashira kandi uzotinye bakwiye ngo tuze kumva makuru bakagura ngo tuze kumva makuru ntukifuza ngo bakwiye ngo tuze kumva makuru kuko amakuru na makuru ariko ndashima imana kuko amakuru y'abana bacu yasigaye mu maperizo bari barimo nta makuru basohokanye yasigaye aho ngaho tugiye gutanga impano turabishimiye turanezerewe turabakunda igisigaye ngaho aho tugeze mufata hasigaye kuko none gatwebwe mufate ahasigaye twebwe nimwe twari turinze ngaho mufate ahasigaye kandi imana izabibashoboze murakarame abicaye hasi mudufashe kuzamura imana icyubahiro haguruka gasake nahaguruke musaza wacu maina nahaguruke muze mutambuke muhagarare ku murongo wa mbere
Eme turanezerewe turanezerewe birenga aho twababaye umubabaro twababaye umunezero wa urenze urenga igipimo cy'umubabaro twagize aba ni basaza bacu ni impanga aba ni baramukazi bacu turabakunda cyane kwaje kwishima Yesu ashima ndagira ngo munamwe muranezerewe yeme mudufashe mu munezero reka mvuge ijambo rimwe ku giti cyanje tumaze kumenya ko bafunguwe Gasake yanyuze Kigali araza araturamutse hanyuma ndabaramiye we tumenya gahunda ko azanyura azaza direct ngambira mu mutima wanje ndavuga ngo ntazantanga hano Yesu ashima ariko nyine kubera wenyine yaje muyihuta naje nyura hasi arantanga ariko wa munsi twari kuba turi kumwe hariya ku kibuga cy'indege ndashima imana ko nashoboye kugera hano n'umuryango wanje ukabimfashamo umutware wanje akamfasha n'abana bakamfasha twarasenze abana banje bazi Gasake bazi Michael yaraheruka mu rugo kuza kunsura ko nari nafunzwe avuye mu rugo gutya nyuma y'iminsi itanu arafungwa turababara mu rugo cyane ariko ndashima imana ko ndi ntumwa yaje guhagarara urugo rwanje nsana amashimwe rero dufite impano nta magambo menshi dufite twaje kubaramutsa tumashimwe tuzayakomeza tuyatange rero dufite impano baramukazi bacu nibigire hafi ngahe mutanga impano zabo ufite impano zabo nazi bashikirize umanuke muze mudufate foto suri Kigali yari Kigali nja kumusura mburi ijambo muvugisha ndataha nabuze ijambo mvugana nawe ariko uyu munsi turarifite ineza y'umuntu niyo ituma umuntu akundwa dufite impano twamuteguriye muyitugezeho bakivuga ko bafunguwe natangiye gutekereza uyu munsi kuzabumeze ntangira kureta no kutegura iyi uniforme twambaye nayiteguye online ndavuga ngo muzashake bakaka guhera kuri uyu ni kaka ndamubwira ngo muzamushake n'abandi kugeza ku mutoya kuri twe twese tuzambare kimwe bene data mudufashe gushima imana murakoze kuko imana yakoze ibingibi ntitirwa duha tubivuga twabivuze twabisubiyemo turashima imana kuko
yabashije kubohora mwene data hangaha akaba yaje yageze mu rugo imana yo mu ijuru nishimwe haleluya nasenze gatatu sinja kubeshera hano sinzangira gutya nasenze gatatu kane nasengeye kabiri mu wanje mbona iryo sengesho numva ko ngomba gusengana n'abitorero turasengana nabo turagenda ku cyumweru abari hano bitorero barabizi kuko twasengeye gasake hano isengesho rindi narisengeye mwa gasake twaje kumusura na mushiki wanje hano niyo masengesho atatu nasenze yari amasengesho yo kwizera no gutegereza icyo nicyo nakoze ngo mare ndategereza kukwaza rero kuba Imana yarumvishije ayo masengesho na yanyu reka tuzamure ibiganza byacu tuvuge ngo Yesu nashimwe cyane haleluya abandi baramusuye bene data abandi baramusuye aho bari bari kwa mukecuru hariya ubona umuryango wa bugufi wamusuye ndabizi neza ariko bategura hano turashimira abanyabyinshi kuko babikoze bategura uyu muhango nje uhaye uvuga kandi ngiye gusoza mama wiwe data mukurikirwa kabiri ba data ntibakiye bagumbwe ninje nyirarumwe ariko ndishima kandi mfite umunezero uteye ubwoba nashatse ko kubabara ku itorero ryacu twagize ikibazo mwese mwamenye ariko bihurira na yuko numvishije kuko yafunguwe bishaka nko kurwanira muri nje ubyo bintu bibiri ariko Imana ishimwe kuko ndishimye uyu munsi kuko gasake yagarutse ari muzima Imana yo mwiju nishimwe nashatse gutekereza yuko agiye mushenge yabyaye abana babiri hasigaye umwe ndababara cyane ariko Imana ishimwe kuko yamugaruye ari muzima icya kabiri cy'Imana nawe twaragusengeye iyo dusengera imbohe zose nawe nagushizemo araho ngaho ariko yari afite umwihariko we nari konsenga rero reka dutange aka kantu gatoya ni ka kandi umuvuga butumwe yavuze ngo ni amashimwe yacu aya ni amashimwe rero Imana yo mu ijuru nimuyimpera amashyica ntabwo tutoza ngo dushime Imana Imana yacu yayindi yakuye Daniel mu rwobo rw'intare nabari yabasigaye uw'iminsi ya uw'iminsi y'ibitaragera uzogwa muri prizo nuwe iminsi y'izoba yarageze ariko Imana yandikiye iminsi yo kubaho mu byukuri bazoza ndi bazopfa bazoza iyi Imana izoguma ifunga iminwa y'indare ziri ya ndare nabo tuzongera tubabone Imana ibahishubahira Santa San. Murakoze cyane.